Wawa nyano yanyuza mwe. Yanadi. Sha muhe. Bagabo barabona sha. Itina kiraryo. Twagikana twice cyangwa duhaguruka. Kuko ahuye ngo haguruke byabaye bibazo. Muzi ibitani bamura. Eh? Muzi ibitani bamura. Aho turi mu nebe. Saba afite byinshi imana bimutera inimba ku mutima. Kode Brisson azamuza. Tumirane munane ngo badukenyereho. Ni tubivuge. Umukobwa ariteguye asize umugabo mu buriri arasaba ati umugabo mwiza itegure neza wambara agakweto gafungiye urumva kagofero rinete ucana umunara mu idirishya gute muhire gute muhire gute abantu mukurikirana nimugasesengura cyangwa umukira abantu imanza mutabaje gutekereza kabiri sesengura umuntu uri mu idirishya arimo arafata umuntu uhagaze imbere kandi iryo dirishya ukorerwa neza rirarifunguye Oya sinzi radirishya. Urese gato muhi. Ari umugore witwa mama w'inyamirambo yashaka kuguhinda. Nabona ukuntu umuntu umugore aba ari gikara njyanyangikara. Hari amavuta agura 3-5 mukorogo nubwo mu Rwanda baci. Ariko nanone naho nunze urutoki ko mukorogo nubwo yime. Nunze urutoki. Hari amubiryo rwarugura nuza meza terazor. Nunze urutoki. Urumva none abaraza mu ishashi. Bakuraza? Abaraza mu ishashi. Iyo uri gikara. Akuraza mu ishashi kamwe nk'umuntu muri sauna indi hariya hepfo yacu. Ubyukuru muzungu reka nawe none nagata kukubita buryo bagi cyakirungu katone mu kwati we mwahura mushira kuzubure barashya bibaze harashya ratonyoka eh bagenda kumanywa se urakara afite ishyari ngwino ndebe afite ishyari sa bekatamuguri modoka nkiyo ngwino ndebe afite babyumije amufite ishyari iterambere agezeho wabyumvise yego byare sabe yakorewe ni ibintu byari byarateguye bro azaza kigira gucya basa sabe avuga ati mumbabarire ndabiciye bugufi ciye bugufi basabye imbabazi kuko ni umugabo wanjye namara kumbabarira namuka mukambabarira ni imana izambara icyacyo ubusambanye nakoze amen madamu sabe mwabarire Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza ba muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukundana n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mudukunda namwe umunsi ku munsi. Reka tuzaba abantu bari mu Rwanda, tuzaba abantu bari hanze y'u Rwanda, mbona kugira ngo tuzaba abantu bari muri diaspora mbabwira ngo namwe turakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho. Nge nitwa Muhire Jason. Njye mukomeje kujya mu bana b'ibiganiro bitandukanye tubagezaho aho uyu munsi niceranye na Isiaka manager nanone wa muhungu wanyu mukunda Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nizere ko mumeze meza cyane aho muri hose mwemukunda mukakurikira ibiganiro tubageza kuri Kigali News 105 mwemukurikira Muhire Jason the promoter ariko ubundi abahanzi barakwibagiye Muhire ntabwo ari umunyamakuru gusa ngo ngende arabarinda afite amastudio du studio afite amakampanyi yamamariza ako tuba dutwamamariza ahantu hahandi wacu handi wacu handi wacu bahita muri Urban Breeze bagira sauna nziza bafite sauna na steam uyu munsi bafite promotion yo kushobora kubatanga 10,000 byonyine ukaba wakota ukwezi kose ariko ngomba kukujyana ejo bundi vuba vuba ni kuri cafe nyakabanda uvu nyamirambo yurenze station manuka hepfo gatoya uvu nyabugogo yurenze kwa mutwe ni ruguru muri metero nka 300 naho ngo akore etage mukaba ushobora no kuba wahamagara kuri telefone nimero yabo ngendanwa eh nimero yabo ihari rwose urayihamagara uri hose eh ushobora kuba bakwitaho mu gihe uhageze rwose 0794 9046 aho nyibyana yabiharisha araba ngo mutoto mutoso mutoto mutoso
Mutoto mutazuwa nibyo ari bahinduyemo ngo nyashi ngo gwede mutoto mutaso ubone ngo nakana nyine keza ariko nakana keza numvaga tusinye koruhe ariko hajemo nyashi aho ni ikindi gice cy'umubiri nyashi ni cyacyo cy'umubiri cyo hasi hasi kuriye eh ariko muri ari kintu twibaza tutatanga ikiganiro reka tubaza badukurikira baza kudusubiza muri commentaire ni cyo kintu kimwe cyihariye kintu kimwe cyihariye kiza ubwambure bw'umugore cyangwa umugabo kimwe cyihariye muri commentaire nitugaruka tuzakibaza kiza iki gihora kireba ubusa bw'umuntu kintu kimwe cyihariye kireba ubusa bw'umuntu wabona ari purafu uvuze nyashi reka uvuze nyashi bitanyitekereza eh tukibabwiye yose yatukireka iyo rero niho muwaka reka tubire reka umunya muri commentaire ikintu gihora kireba ubwambure bw'umuntu buri munsi kandi tugereranyije ubwambure tugereranyije ku munsi icyo kintu urumva ni nk'inshuro eshanu kibona ubwambure bw'umuntu waba nde waba nde ku isi gihora kireba ubwambure bwawe ku munsi inshuro eshanu ni ikintu umuntu wese urumva atajya n'isahani ngo ajye kurirayo twakomeza twikomereze umuhaye umukoro ejo bundi tugize gutya tugarukana n'iki witwa ngo ni muri gusabye akantu ushaka gukora akantu undi ntibyakunda ntabwo byakunda abantu badukurikiye mbashaka kubera ku tuntu tugiye dutandukanye ariko bane ntabwo byakunda ariko ndimo ndababara hano muhi uri kubabara ndimo ndababara hano muhi shanumbi kamera mangu no ngwe cyara hirya abantu setting ah nako byavuma mu nako byavama yego uyu bugi inyuma nako byavuma nako byavuma ko ndimo ndabara hano mana muhi ko yakundiwe banza wigoro wetse gato igoro si wetse gato wetse abadukurije ko bavuga makwishima arwanje ngo cyane bagifite ubwangu ndabuvuze kuko na amafaranga ata shamu hi kamera ma n'ushiko n'akazi arimo randeba neza n'umva n'umwe n'umutegura wanje kuko ndimo ndababara hano muhi eh babonye ndi kukureba rwose banzu shooting hano sha unda ari umuntu avuye gutya babonye aza gutya akata gutya ahita nyiramo gutya tegera gutya amaragi babonye abaragi niyo mpamvu nababaraga akimara kujya hasi imbavu zaramenetse babonye ahantu yanyuzamwe yanagiye shamuhe bagabo barabona sha nureba mwita bagabo barabona nuko ikiganiro tuba tugitangiye yarakorotse sha intebe yeza ruguru gutyo kwa guriya rite sha bagabo barabona muhe bagabo barabona sabe mwana yangane bro yangana ko tugiye kugaruka ariko dusubize aba bigina jibose dusubize aba bigina ciye wagira ngo turagaruka uzi ko warutarutse warutarutse hano nta hoteli none se yagwa warutarutse sabe warutarutse agira gutya warutarutse kamera ma uri tare sha gutaruka utishyuye wowe oya warutarutse gukora ngo none ndemera gucyugura bure agatabaza kamuruta akagera wejya yigira gutya uturi nepe gutya gitsina kiraryoha twakigana twicaye cyangwa duhaguruke kuko ahubwo ngo ahaguruke byabaye ibibazo bagabo barabona reka tugikore wicaye aho ngambwira uri kuribwa he urubavu urimo rurandi uya uri kuvuga ukabyica urababara hehe mu rubavu nuvuga nicyo kibazo kandi bavuze ko atavuze ngo ariko uburibwe bwagaragaraga mu maso yereka ko ufite uburibwe sibi cyatuma atavuga yibazaga miliyoni amaze gutanga bakazijyana bikanga bya sinayipa yego turi mu madirishya abandi ku macati reka nicare nzi kubivuga neza mu haguruka wa mfura wicare neza habura nashaje n'uruhara rwarameze ariko fatuma arafura fatuma sha ariko mwaduhe subscribers mwaduhe views koko yego ibi ngibi ni nde munyamakuru wabibona ni ibingibi nawe acyeka abavuga ariko reka manza ari umuntu navuze biramubabaza
kandi wenda ntago abagabo bakirwana n'inka inka ngo zikirwana kimwe ko nabagabo bakirwana urumva kansa yemba bazi jihad yego jihad much respect umukuru w'abashu jihad wale bro turaziranye turabavandimwe turi inshuti ariko mbabarira muri cya kigano twakoze jihad cyaramubabaje yego jihad cyaramubabaje ibaza uburyo isaka zamukubita kandi isaka ari inshuti kandi jihad ntacyo dupfa ariko twarasesenguraga ariko jihad mu kiganiro uzacyo kurankurikira jihad musaba imbabazi tugaruka mu cyandiko rero yego sha none uyu munsi tugarutse hari indirimbo ntabwo nyibuka neza indirimbo negidije general aririmbye avuga kuri karara karara ari umukarara mu nkoko karara mu nkoko mu mazi mu shokora ubundi karara yari umukobwa agihomora muri iyo ndirimbo ntabwo narayibagiwe ibibazo bya karara byataye afite imyaka icyenda akiri umwana muto ariko ari umwana utarabayeho neza mu buzima bw'isi utararezwe neza na se na nyina ni umwana wavutse mu myaka icyenda arumva atangira kwipa barimo yego aba imfubyi atari imfubyi ariko uko isi igenda yaguka n'iterambere aza kugira gute aza kurengwa yibagirwa iwabo wa mbeho yego sha karara ni umukobwa negije yabiririmbye wakundaga kwicuruza akunda n'abagabo akunda n'icupa akunda n'icupa akunda na diki aya ibyo byo ni n'ibindi bindi oya negije yabiririmbaga yego karara rero araje mu mihanda tishan negije nyine warandirimbye narakuririmbye yego sha nanjye nanjye aho tuzahura hose rero nzemera nshore n'igitsina cyanjye nzemera nshore n'ubuzima bwanjye si igitsina cyo kandi kiba kigiye gukora iki nzemera nshore mu kigo cyanjye cyose ariko aho uzatsikira zaguta amaso igitsina cyo kizajya nifatanyije na bataro yanjye iri inyuma yanjye anza wumve yego ya bataro yanjye iri inyuma aho uzatsikirira isi izakubona abantu bazakuvuga uza nubwo negidende ni wagafashe ukava hakurya hari iwawa ntago ari umuhanzi turimo turavuga turimo turatanga ingero yavuye hari iwawa buzima burakomeza rero karara rero tugaruke mu cyandiko cy'uburyo nakorotse ndacyababa ariko ntabwo navunitse akaguru avunitse mu mbavu navunitse mu rubavu numva mfite na depresiyo ibirimo biramvugwaho n'ibintu na sha uzi kunyura urakanyura urumva urakanyura mu macupa ya ji ariko ji zirimo apari mu macupa atarimo ji n'ibikarito ibaze urukweto rwiza nk'uru niguriye ruri kunyura mu ki mu macupa mu mazirantoki y'ibiti urumva mu mizi y'ibiti ariko muzi y'ibitani bamura eh muzi y'ibitani bamura aho turi mu ntebe mu ntebe norogera hano nta biti bihari turi kuri geto itarameze neza ntabwo wajya nkwereke najya nkwereke ariko muya abantu turi babi muya abantu turi babi nagumye mvuga ko umurungi sabe yagambaniwe bamwe murabyanga abandi murabyemera n'ubu bamwe murabyanga mukanabyemera n'umunyamakuru ukomeye agarutse muri icyo kiganiro navuze ko murungi sabe yagambaniwe ukuri kw'imana yo ushobora byose ndarahiye sabe yaragambaniye byagenze bite rero hari indirimbo yaciwe mu rwanda ko ntabwo twayivugaho ariko sabe yazize isambusa sha ariko nyine urumva kubw'inda yatunani kubw'inda yatunani indi ikoresha byinshi ngwino ndebe cyane bakoze ikiganiro we mora fresita bishimye abakobwa nibo batanze barakibonye umuhi bishimye banezerewe bumvise akaganiro bigeze gukora kera akaganiro nabonye shaho keza shamuhi abantu bigeze gukora kera abantu ubonu yemwe abantu sambereka mugira inama kano kano ushaka kuvuga umugabo uwo ari we wese ni njyewe uri kuvuga ushaka kuryamana n'umugore uwo ari we wese si bite utamurebye no mu maso
umwana akumara ibyo mu bwato cyikungura wangera mpamagasha ucya ushaka kuryamana n'umugore wa rakoze bimwe se ibyo reka nuko iki we nta wagutwara umugabo urumva ko ntuna mukontrola wowe ubazamutwara ubize cyangwa uza kango subize uzakuza utazi reka mpera umugabo se ni gitamba mugwa umugabo ni umuntu ako se gitamba mugwa nahereye nkubwira ko umugabo wanjye yujuje imyaka y'ubukure umugabo se ni gitamba mbuga kandi natanye nkubwira yuko umugabo wanjye yujuje iki imyaka y'ubukure hari ikintu utumva umugabo we ntago ari umwana unati umugabo ni mu mutwe unati umugabo si gitamba mbuga ntacyo mwumvamo kandi yaba ninde wamubazaga ni sheri ni sabe nyine buratse akatariko nese ntago ari sabe na mpingazi ngwino ndebe bose ni bamwe nanese ngo simita abana bane b'impanga bara ni abantu bamwe ushobora kurya umwana ushobora kurya umukuru ukarya na butoya ni ukuri kw'imana mwe bari abantu nabo n'imana atandukanyije ariko imitima yabo ni imwe uzi ko ejo bundi hari ubukwe nabonye muri tanzaniya bw'umugabo washatse impanga ebyiri none se aricyo batwira ko ari bamwe nk'abo bana banjye babiri bararwaye batoya urumva bari batangiye ishuri umwe yararwaye undi bamujyana ku ishuri ageze hagatatu ajya ku ishati akaraka kanjya kureba murumuna wanjye yanga kujyayo na niyo isaha ntagakijya kwiga ni bamwe rero muhire yego tubona n'umuvandimwe mu big inage ariko umugore arimo kubarizwa mu rwanda tujya kubona tubona arekuye icyo bita roketi ararekuye ati ibi ni ibiki sipesi kuri twita abari kodinga bari kodinga ibyegeranye birafatwa abanyamakuru bagize icyo bita umukoro mwakubashye yagwa nyamara arimo guhindura imihanda ya showbiz yicecekeye imihanda yahinduye umwana wita abagwe yicecekeye n'ubu turavuga kubera ko arimo kuduha akazi ikiganiro cyashize nabonye n'akana kamvuze turatwana dukureho ubundi tuhe twana turatwanga isi yaka ngo aha amafaranga ngo isi yaka ngo isi uramvuga koko ngewe narabibonye si wa mutumye se narise umuntu erega ni uruvugiro rwa buri muntu wese ariko njye ageze avuge mukomeze muze muvuge muze ariko araba twasibye ibyo ngibyo bidushimira ni nk'uko twasibye nasibye ba bantu bajya ku idarapo ry'u rwanda bakarahira gutya urasubira mu nsisiro nawe ati mwakitonze idarapo ry'u rwanda kandi igihugu mpamvu ukinisha mwebwe bagiye mu nkoko saba agira gutya rero tugaruka kuri video twabonye ejo turi kwa gatanu munsi y'ijuma juma mubaraka juma karimu juma nziza ariko muhi twari n'ikiganiro twibagiwe urumva kuba twasabira buri wese ubabaye ufite umutima uremereye ufite umutima ukomeretse wa muntu abuze ibyo kurya wa muntu urumva ufite intimba ku mutima mwihangane imana iri kumwe nawe muhire rero saba agira gucyarare muri iriya nzu kagira inkuru rero agira kuri gutya arare muri iriya nzu kagira inkuru arimo kurya yirira agasambusa sha kagira inkuru yirira isambusa kandi ruba rugo sabi ahora agarusa sinari kuvuga ngo arare kamemani ntagarushye mu maso ye ahorasi kakura mugabo avuga ati ibi bintu bibaye inshuro nyinshi ariko gahene yishabere bapfaga iki bapfaga iby'isi n'ibintu biraha n'ishyari n'ishyano yego ishyari n'iribi n'ubu niciye muntu ajya mu kubona ngo akirazi kiba kibwanwe ndabufite wasanga na sota nabufite twikomereze arare muri iyo nzu ibyishimo kurya neza kunywa neza kuko umugore asabye ari ibere ngo hanze niyo makuru numva ariko sinyahagaze yego saba atazi diru wa munsi 40 igisambo kumbi sabe barimo baramubarira ikarita rimwe na cyangwa ikarita bwana na seti ikarita bwana na seti kandi seti ukaryamye kandi burya seti rya bwana iyo yimitswe seti ntiyagwe ni nk'adanje uzari no mu kibuga umwe arasetingu n'agatsinda
rahamagara nabonye ejo bundi bamugara umugabo mwiza ufite isura nziza uranashingwe nanasobanutse ariko ari cyo duhishe turabisubiraho birangije yagara ryamye ngwino ndebe nawe ndakugarukaho ngwino nde reka nkwibarize ijambo rimwe uri wa muntu mwebwe mu gipangu mu muraganira uri imbere ya impande y'amashyiga mwaganiraga iki mwaganiraga iki ari imbere yawe uri inyuma mwaganiraga iki nimba utaragize uruhare muri kara kagamba uburyo agaragara muri video wagira ngo ni nk'umukomisiyoneri waje gushaka inzu hariya umva nyine ukuntu byemeza biri ari aha bora sabubwo araye saa tatu saa yine zirageze ngwino ndebe bahita asiga save mu nzu abafashe agakapu abageze ati yego aratangira chatting avugana na komisiyoneri uri imbere sinayipa map ibindi byabanje nayo tubaza kuvuga barapanga bashaka uburyo sabe aza gucika anyuze mu bisheke yego muziko mu bicupa by'amazi mu mifuka mu mizi y'ibiti mu mizi y'ibiti ataruka cyane ubwo bwa mbere cyane twarigaga tubona bwiriraga mu mazi ugahita uca n'ubuki imitusi oya twarabwigaga bwa bobo bwiraga mu mazi ugahita uvuga mariya n'ubuki arabwibagiwe ubushwiriri se yego abageze hejuru ati cyane ubwo ari amazi nimba nayirebamo nayoga aho namanutse sabe waragaye yari filime tuyiro kera shera filime ni dani yarambo sha rani sha muyi sha sabe jamani koreze no bishwazi ne umugabo mu gasekte mboye ariko twarebye filime Sylvester Stallone Rambo nubwo komisiyoneri amwe tugiye gushaka uburyo uza gucikisha sabe himba umucyana mu bikari ukamutarutsa nimba umukubita mu mugongo ukamusohokana ibyo birakureba aho umucisha hose ngo ni nk'uyu nde wari mu guhamagara inde wa mujama babe ari kumwe bicanye na nyine aho ngaho kundi hari undi basetinze mu kirahure kameramani abagabo batatu wa mukecuru yavuze uriya bigara n'undebe amubwira ati kucya nagurike ubwo barimo gucata abwira sabadu ijya gusohoka urumva uce mu muryango numara guca mu muryango urumva uce mu mukuta uhinguke mu mizi y'igiti uhita uzamuka hejuru ubwo nk'agashwirira ibintu mwakoreye sabe wa muntu wa kamera ariko reka mubwire muhe muri dutinya imana kamera ntabwo irimo kundeba yego sirimo ndayireba yego muri umuntu urimo kuza imbere yanjye gutya ufite telefone ntabwo mwana mwanamureba kandi ngo uretse gatoya siba na gukamera yego uriya muntu yasohotse urumva yabanje gufata amavidewo chati bajyanaga na wundi ndeba ajyanye na mujyama wawe bashaka uburyo acikisha sabe uriya mujyama sabe mu gihe hari ikintu bajya bakatamo utuntu bagenda baducurika ariko twebwe nk'abantu dukurikira turabibona uburyo avuye mu nzu twanabona agenda anakamera no hasi ashaka uburyo asohoka ava muri rya dirishya ariko saba agisohoka akavido azi ko uza kugashyiramo agisohoka yasohotse wa muntu wakameraga ari imbere ya sabe ari hanze ari imbere ya sabe yaza akamureba ko sabe yikubise gutya aba arasohotse mu muryango umuhungu uko yagendaga gutya uri imbere muramufata kandi yamurebaga amaso ku maso yamurebaga iki amaso ku maso noneho umuntu ahita azenguruka sabe amujya inyuma afata sabe arimo aragenda anyura nyine muri za ngundi twababwiraga ageze imbere sabe yasubije amaso inyuma areba wa muntu ubwo sabe yanze kuvuga yasubije amaso inyuma areba wa muntu arongera aca mu mizi y'igiti wa muntu ati kandi sabe ushatse uyu wabireka yego amajwi yumvikanye muri video yego none se nimba atari akagambane mujye muri komate mutubwire nimba atari akagambane kuki wa muntu ko yari afite ubushobozi n'ububasha bwo kwirukankana sabe akamufata akaba ati hagarara urajya he hagarara wajya he
kucyamuretse urumva kugenda agenda mu mizibi akamuzibiti akagenda akamuzumya akagenda akamuzumya akagutaruka urambwa wewe ngafite agatelefone gaciriritse uramugabo usobanutse kuri abona afite agatelefone gaciriritse content genza ne gatuje kanye se mvuye nyemvi gatuje nago nabaza guhamagara kandi fite touch mu mufuka mumfashe kandi umfashe afashe yego wabimishije uramujama rero Wari miliyoni 8 zabanje gutangwa nahagazeho. Babarazimise. Udahagazeho. Babarazimise. Amwe abati miliyoni 20 nizo dushaka. Saba afite byinshi imana bimutere nimba ku mutima. Code Brice yarazamutse. Miliyoni 8 ngo badukenyereho. Nitubivuge. Umukobwa ariteguye asize umugabo mu buriri arasaba ati umugabo mwiza itegure neza yambara agakweto gafungiye urumva kagofero rinete ucana umwana ari mu idirishya gute muhire gute muhire gute abantu mukurikirana nimugasesengura cyangwa umukira abantu imanza mutabaje gutekereza kabiri sesengura umuntu uri mu idirishya arimo arafata umuntu uhagaze imbere kandi iryo dirishya ukoreraga neza rirarifunguye Oya sinzi radirishya. Burase gato muhire. Naho tuzaje burase ndimo ndagenda. Sinaho kubisa n'inkuru nigira kuri tere mwese bakigwa mujyayo. Ese uzaje no munzu ye kandi avuga ko ari hagituye n'uyu munsi. Uramuryango sizabacomotse muzavuvamo. Mbereke n'uburyo yanyuze ku gikoni, mbereke n'uburyo yanyuze mu mizi y'igiti. Noneho ngiye nzazamuka hejuru. Uzashaka kamera eshatu. Iyi ngiyi niyanjye n'iyindi tuzakodesha. Imwe tuzashyira inyuma aho nzatarukira uzanataruka ndanarakaye ubwo se ugufunitse akaguru ngaruka cyangwa singaruka oya ihangane ugaruke mbabarira urumva ko uvuze ngaruka cyangwa singaruka garuka rwose mbabarira garuka warundakaje yego musetting njye uburyo nzava muri iriya nzu nzayivamo nkate wiruka none zanamwe uburyo sabari yambaye aga spress agapira k'ubururu yari yambaye yego ubundi nanye nyine mu bishaki ubundi naruke bara ngo ni naruka nzaba naruka bimeze bite irangwa tuzayikora munsi ndaba na seti zama mapine uzataruka kuri ni naruka urumva nza depasse imodoka zava mu rugunga no kuri 40 shu munsi w'umuhanda utamagara kuko nge ntago nzango mvunike Yego. Urabyumva neza mwizi sinzago ngo ngiye ngo mvunike. Nkuko sabe yasiki. Yego. Akimane niyo yaturinze iza turinda. Iho riri Imana. Iho riri Imana mu migambi yayo sabe komera mwana. Muhire. Yego. Muhire. Sha. Urababaye nawe se. Ariko nyamwanga kuvuga aheze mu ndakwanye. Nyamwanga kuvuga yeze mbona kwanye abo abo sabe yimye ibiganiro barimo baramucira kare rutega abo sabe yahaye butamwa na ngende imwe baramuvuga abo sabe yahaye amataka basigana mu mvuta barimo baramuvuga si muvugiranye n'amavugo kumuvumba najye byambaho aye byakuba kuko najye byari bigiye kumbaho utwari umugore w'abandi eh nago mpari Eh ariko karuta kandi karakamera. Siko bigenda se. Ibivugwa yuko ngo uriya mugabo ashobora kuba yarategewe indege na Yago akerekeza mu gihugu cya Uganda aho bivugaho iki? Koko megambi mana suwe. Ubivuga hiyo? Eh. Mwingo he? Uganda. Kwande se? Aho bakure ikiganiro. Nyine kwande. Jumbwira urumva unansobanurira. Amakuru avuga yuko uriya mugabo watanze iriya video. Yategewe indege n'ubutwa yago kugira ngo ubwo murambwira Kigali murambwira Kigali urumva nimba ari Bugande cyangwa n'imyo ndege urumva yaravuye wabacha gatano ku mumena urumva ikaza na hirya mu mujyi kandi ngo ariko yagura mu kinisha w'umwana nk'uwa matumwe na bitabura mu kinisha wowe kandi ngo eh ubwo yategeye none nyogoye arawa ntisura mugabo byagenze eh ubwo yategeye nyogoye Ego ariko no mu kiganiro Inyogo naga ariko mwana na Yago kaka tuvugana bari hehe yagaza ubwenge bro yagwaza ubwenge bro ako yagura mu kinisha bari hehe ndo mufana umva
batuje kuvuga rya jambo ariko ngiye nkunda umuntu nacyo nitayeho ngiye nkunda umuntu nacyo nitayeho ngiye mfana yago nakintu nitayeho ntazina nitwa ariko ngiye mfana yago nakintu nitayeho kenda namufana kuko yago reka mbwiye ejo bundi nitse guhembwa kuri YouTube ntago nzabara amadolari 30 zaba navuye kuko navuze ho yago kuko yaduhaye iki yaduhaye cyandiko neza ubona kubitamo iki ariko kubitamo iki ahita dukubitamo indi video tugaruke twongere uzamora mumbona hano kecyo kigano cya harya ni Maisha Entertainment Maisha Entertainment mukore subscribe no kuri Kigali neza 25 muzamora dukubitira ababaza kandi natwe bantu twerekana ibyo byabaye none ubwo rura pangu kizarujyamo ntusabye bagirwa mbabarije kandi tugomba kuzagerayo inzagiye nambaye tibare ko kuramugaza hande yaka yaje sinara abantu bajya kunkubita kuri Great Hotel ariko ngo nitwigira turanirwa kereke yo twarwaye yego hari imbaraga zo kubikora giye puri kwa bivuze ngiye cheke tu sinyina nabana nyina nabanyina ubu nimo ndashaka urumva nyirakuru wa nyirakuruza niwe nshaka kujya mu rukundo nawe kuko banyina nabo batanye kunanira no kuri mu nawe ashamfitaga babyanze babyanze banyina batse kunana kandi abana ni libo ndashaka nyirakuru wa nyirakuruza kandi mu kiganiro muhe tuzakora igihe kimwe nzanicaranye na nyirakuru wa nyirakuruza mu kiganiro kandi nzanamusohoye namusohokanye hehe kuri Great Hotel turi muri pisine nkunda umugore wanjye kuko ntago ajyayo abata umugabo wanjye bari mu bicyoya ahubwo ntacyo niyo nzabwira ati reka ngufure umugabo wanjye ibyo uzajya kuri kamera niyo mpamvu usanga ikinyange sha nakore ko ndatose fatura akabaho ariko bari ntago nzakuza reka reka ahubwo njya kuzamufungurira cano yego ajya akiniraho n'imanga ajyana n'imanga n'abana banjye bareba ubuzima bw'iwanjye kuri babumeze kuko nta muntu uzamubona ngo afatama ni nk'umunyamakuru bwa nyengo n'ibiganiro murankunze rero murankunze bakomeza bagukunda ndabazi mukaza munkunde nuko rero muhire nzataruka gutyo yego nerekana uburyo rambo yanyuze mu bishe cyavuye mu nzu tujyemo hariya ariko ikintu nabonye uriya mugabo aragira ati twafashe sabe impamvu twamujyanye hariya byari kubera izina rye twakoze kugira ngo tumuhane ngo twubake sosiyete nyarwanda tudatuma bijya hanze kandi se wa mugabo haramvide batanze haramvide wahaye karara ngo hano hepfo hano hepfo tu hano hepfo turi kuri espi hano ariko sha ntago turi abana bro ntago turi abana ahubwo ngwino imihanda nawe ikote ngwino ngwino imihanda ikote ngwino nawe ujya mu bandi amatamunere amavuta akoreshwe hose twakubonye uvuga uyo hide twakubonye ahubwo nawe ujya uza urumva nimunywa n'akarwo n'umukristo umukristo niko yavuze ariko babaza imana kandi imana izako nyine imana ari kure abanyabyaha ariko kandi nawe ubira ibintu nawe yabishobora kuba yarabiciyemo igihe kinini baretse gato ngo n'umudivorce baretse gato nimba rero baretse reba nimba ari umukozi w'imana urumva ari intumwa y'imana n'urugero kuko twese turi intumwa kuko dutangaza ibikorwa byiza ni sawa nimba ari umukozi w'imana kujya afashe amafoto n'amavideo umugabo mugenzi we akashyira ahantu ku karubanda isi yose ikamubona ntimugakinisha imana kuki uta muri korowani turi kwa gatanu ni kwijuma mva hano mvuye gusara urumva baravuga ngo itakuza katwati dutinye imana mu by'ukuri ko twitinya ntituzakinire mu mana wongura umukozi w'imana wafashe amafoto murangira se ni umuvugizi wa RIB w'urwego bamwita ngo dogiteri murangira se nari mvanyeho dogiteri wabyumvise yaravuze ngo kwandagaza gusebanya amashusho yo koza soni guharabika mugenzi wawe byose ni icyajyanwa n'amategeko ya ku myaka itatu ku myaka icumi sada yarandagajwe ashyirwa mu ruhame bashyira kwica kariyeri ye ariko umugambi imana si uw'ejo basi yamusitire basi amafoto akayareka iyo ataye akarara amafoto ari kujya hanze uyahaye karara urumva
Sabe agira nayo ko bikaza gutuma Sabe yibona umusamba akavuga ati wa musamba ndagurukana nawe. Wa musamba turaguruka. Ako mwinzata ku. Mwinzata ku wa musamba turagurukana. Arawe. Era urafata haramu inguru bitagireba nizubuka. Wamugana agiye pole ngo mwane agahinda ngo nawari siko nzaba kizigenza muri no mihanda mugafana ikigani n'uzubagana 50 na Maisha TV ukora subscribe urumva mwi ugafata umusambi urumva ukawugereranya naye ngo nefu ngo nefu ngo nefu ngo nefu ngo nefu ngo nefu nefu mwari chini shaa ukafata shaa riko shaa riko shaa akaruta kandi karaka ngongo chini nuko yigera nyinefu nibi azaje kundega nge wabase yese nisize mukorogo nta mushije yisize mukorogo nta ngora yisize mukorogo nta babyanje bisize mukorogo urumva arawe ari umugore witwa mama w'inyamirambo yashaka kuguhinda nabara kuno umuntu umugore bari gikara njanyangikara hari amavuta gura 3.5 mukorogo n'ubwo mu Rwanda baci ariko none naho nunze urutoki ko mukorogo n'ubwo yime nunze urutoki hari mu biryo rwa rugura n'uza n'uza torozo nunze urutoki urumva none abaraza mwishashe bakuraza abaraza mwishashe yuri gikara akuraza mwishashe kamwe n'umuntu muri sauna indi hari ya F yacu ubyukuri umuzungu reka nawe none agata kukubita buryo bagi cyakirungu katone mukwa ati we mwahura mushira kuzubure barashya harashya ratonyoka bagenda ku manywa se bagenda ijoro nk'iryimbwa n'ibisimba n'ibiki n'abajura wabyumvije impamvu uvuze gutyo rero urumva rira ni ishyari urakara arafite ishyari ngwino ndebe afite ishyari sabe katamugura imodoka nk'iyo ngwino ndebe afite wabyumvije amufite ishyari iterambere agezeho wabyumvise yego byare sabe yakorewe ni ibintu byari byarateguwe bro ni ibintu byari byarateguwe kandi biriya bintu byabanjijwe habanje kuba ibiganiro hagati ya namugira inama ngo nka nanjye naradefreshije ngo ibintu bibasabaga badefreshije ngo iyo mbitekereje ngo nkabitekereze bituma dusenya ngo reka nkugire inama ngo nk'umugabo mugenzi wawe ngo wibikora mugenzi we urasa ni mwene se cyangwa ni mwene nyoko ubu umugabo wawe ntuzangwa ino ndebe mufana iki uri kumuvugira urimo namuvugira ngo sabe urabona ibi byukorera we arawe ni ndu dasambana se ni ndu dasambana ni ndu dasambana jya muri jya muri komante ni ndu dasambana muhire ni nde muntu udasambana uri imanze cyangwa utwere turi birari biri aho ngaho byirwa by'ibibungabunga Yesu umuntu asamara kuba yakariwe hagwa ari kuntu sitara ugahita ugwa mu mwobo rese barasambye na sita imarire risambusa ese yatugane ku musozo w'ikiganiro cyacu ntago turasoza mbaba yego turabisese oya ntago da oya hubwo ho ngize ngo hubwo turacyavuga yego tuvuga kuko nyo mfite ngunguru 840 z'amagara ibaze kuri mwe ndavuga ntararye ndamutse ntararye ibyo se vuga utararye nuko akomeza ba ikintu akundi uriya mugabo yaba turiya mukecuru byavuga nibyo gusa ikintu atamenye uriya mukecuru uriya nyine nakwe kiganiro wageze kuri tv gusa ikintu uriya mukecuru atamenye ni uko uriya mukecuru atamenye ibyabanje kubera mu gikari nibyo atazi ibyo atazi akabona ahubwo umuntu yaguye yanga ajya gutabara kandi uriya mukecuru we yari mu bahamagara inzego kuko niba ari mu buyobozi ntabwo yahamagara butabazi ati biravuga ngo ngwino niyo yahamagaraga abantu urumva bashaka kuza urumva gufata amashusho sabe ngo ngwino niyo wagiraga gute azamuka ngo atubuke atubuke umushoferi z'ahantu hari ari nawe yayikunda umushoferi yayikunda niyo mpamvu yatinze ndakwirukana ati mabuje kanambara ikabutura kuko ntago nza kwambara bogise kuko ndakwiye mbabara no kwinjira abagabo geta bamuterura mu biganza bamwirukankana imodoka yatinze kuza ngo reka tumujye kwa muganga ngo nishanga itugonga era we ukunze ubuzima bwe ukunze yaguzima nako sabe ubuzima bwe kurenza bwa imodoka ngitangonga ndavuze cyane na rasi yange ivamo
wasanga ngwino ndeba je mu maguru yanjye na Wadumvishije Tye kwa muganga turagira ariko mwabara abantu mudukurikira bumwe nabo muri injije Ngubwo namujyanye yo mugeza yamujyana kwa muganga ngwino ndeba yaramusize Niba bamutaraba kandi none umuntu atarwa mujama Muratesabe Naga ari muri babajama ngwino ndeba urumva Nagwa uwo mujama bari kumwe barimo baravugana Ura mujama ntago ararimo ahubwo hari wakomeraga harabakameraga hano warushinwe kureya makuru yo hanze nta mugabo ngwino ndeba ari urimo hari mu gipanga tanse batazarababeshye nta wari uhari Abari muri cyo gipangu nibo bari aho turibaza ngo cameraman wa Sabe yarari ibyo tubyihorere bageze kwa muganga ba ngo bantu kujya kuri reception baramwihutishije batangiye kumuvura ruma ngo ndari mfite ngo inomero ngo z'umugore wa Sabe wazikuye ubwo nawe wigeze kugira icyo ukora waze koya uzitunze gute uzitunze ute dutekereze vuye azitunze ate wabwo ari umuntu ngo tere tute uzitunze wajya kumuhamagara ngo kugira ngo mumubwire ngo azenga umugabo we muri hari mbaya n'ibiki n'ibiki wajya kwengwa na ngwino yabarinje ngo mpita nisoye ngo sinzi uko byagenze arewe ehe n'umwana asigaye avukana ubwenge maratubeshya mwebwe ahubwo wandaye umuntu bitayago abantu bo muri showbiz mu mugendere kure hakurikiyeho Philipita hagiye kuza muri inda akoze kurinda ahantu habe mana cita ngari utahiwe uzi kurinda ahantu habe oya cita nyine cita nari birya mana nabona navugana nabe erega mana muhire cyo tuvugisha kure sibyo ni imana kuba ngo ni wihishiye nzakugera akabanga ako iminsi 40 gisambi geze kirafatwa nago mvugiye Sabe kuba taraciye mu mugabo we kuba tarasambanye kandi muri kwa batwa ngo twinde zina ni ubusambanye urumva nangaruka nziza z'umusambanyi kuriramo sida gakoreramo mburugu gakoreramo imitezi gakoreramo tefayide telekomunasi ibintu sibyo na tifoyide se byose bibamora eh va mu mwanda twabanje ikiganiro byibuke neza yego nkubwira ati ni iki kintu kibona ubusa bw'umuntu buri gihe urumva ako ni akantu k'akabazo twazi eh bazasubiza none se muhi iyo uva uyucomeka n'undi azacomeka n'undi azacomeka haba harimo umwanda si umwanda si umwanda twirinde ubusambanyi rero madamu tunasoza madamu Sabe mubabarire ni ukuri kw'imana ndongera ndapfukamye kuri kuri ariko yamubabarire wabonye ko na poste yaburetse narenzeho muri narenze wa mubyeyi we natwe twarakosheje twababaje abadamu bacu twababaje abafana bacu musaba imbabazi Sabe mubabarire kandi nanone muhire tugabanye inkuru zo kumuvugaho Sabe yego kuko rukira mukaso ukica nyoko kuko umugabo mbwa aseka imboye mumubabarire wumvise ko yagwa yavuze ati uzajye mu ruhome rw'abantu ubwo ati nk'abantu mwe kubwa kubera gukunda isaha musirima amagi mumbabarire mumbabarire ntabwo nzongera azazagira gucya basi Sabe avuga ati mumbabarire ndabiciye bugufi ciye bugufi basabye imbabazi kuko ni umugabo wanjye namara kumbabarira mukambabarira n'imana izambara icyaha cy'ubusambanyi nakoze amen madamu Sabe mubabarire ababigina byose mumubabarire abafana mwese mubabarire ariko mwibuke ko ari abantu agire neza nimba ari content yo gusiga abantu imitungo n'urusene mu maso bakarira bagahabwa amafaranga y'abadiyasipora ibyo nibye nibya birakureba kuko natwe bamwe na bamwe ngiye narabiretse bakora content sibyo yego ariko mu badu amafaranga twamaze tubazaniye inkuru kana amatike yarabuze natwe tujya duturisha dushyiraho kode zacu za momo ari ufite kode waba tubareka tuzabahe kode mujya muri komantere kubera ko urumva nyamara vuye Nyamirambo n'igitsi kandi kamera iragurwa urumva batiri iracagingwa renzi n'ibindi n'amabuye narafungura bari ko babamo n'amabuye ahubwo n'amabuye aragurwa n'amabuye ugabona n'umuntu ngo ndagufana ngo nakoze subscribe ngo n'umufana wawe umufana wawe ze sakomeza mfana kwa editinga kwa prod kwa export uzi kuni mfuna ziba arafana
kanda kanyi cyangwa limit nemereza kuri screen ziriho izamuye kuri channel yo ziriho mu muhamagare sibyo ariko sabe gusa niba kumuvuga nabo natuzaza yego ariko muhere ibintu bibiri icyo cyane kwa nakubwiye ntuzakibagirwa nagomba kuki tuzajya muri ryanyu nsokemo nkuko sabe yasotse wiruka ko umuntu yazabuye naga zajya nubisha mu nyigane nago cyangwa kwakinjiramo do nge nzakinjiramo yewe mwisi ni nyimana n'inzara ntatinya no kugambana igihugu ntatinya no kuba nakica umuntu urumva ngatinya no kuba rikoze mwe nakora ariko nta wundi muntu ngende